yitwa Nelly Ngabo, ladies and gentlemen, reka nawe tumwakire kuri mikro za 98 n'ibice 7 ISIBO FM jumwe ariko mu kiganiro si wara dari fata ku mavuta ingaji nkuru na Venker Mahoro. Yeah eh ni sawa ni sawa kabisa nuko kuba included no guhabwa gaciro nk'abahanzi ya ngera kiriye neza kabisa kujyanye n'amaturano ubwambe rutoye bashize imyaka 7 ariko na ni myiteguro n'ubundi bisaba n'ibihe bisanzwe no gutora mu mahoro mu byishimo bitandukanye n'ahandi ubona ari ibibazo sometimes ariko hano nyine ibintu byose biba biroorganize nk'ibisanzwe n'abantu bishimye mu mahoro buri wese aza gutora agahita ajya muri gahunda ze bisaba cyane watoriye yaraganaye karumuna wagize sanga pise wasanze atari umurongo munini ubonye abantu bakwakiriye gute nahageze masaa 3 gutyo n'igice ariko abantu bari bazindutse hari abantu benshi kabisa baje gutora byagenze neza kabisa twakiriwe neza nk'abandi baturage turatora baradufasha kutwereka aho batorera abadepite aho batorera perezida utubokisi umuntu agenda ashyiramo byari sawa kabisa. Okay. Mhm. Na urumwe mu banzi bitabiriye ibikorwa bya campaign wabonye uko byagenze. Ubu ngurabona wahanze afatwa gute mu gihugu. Niki kirakurikiraho n'iri somo mwa yabasigiye bira bikorwa bya campaign. Nkuko navuze mbere rero abana bahanze bahawe agaciro kurusha mbere. Ubu nyine bisigaye ari sawa cyane. Kuno kuba baradutekereje twese nk'abahanzi hafi ya bose kugira gushyigikira umukandida wa FPR Inkotanyi nisaba cyane kabisa n'ibizaza mbere ndabizi neza ko ari byinshi cyane cyane ko n'ubundi hari na infrastructure zihari z'abahanzi aho gukorera ibitaramo na minisiteri yashyizemo igisata cy'ubuhanzi muri minisiteri y'urubyiruko urumva ko ari muri imyaka yose ishize abahanzi bahawe agaciro kurushaho. Yitwa Nelly Ngabo akubwira ati muri iyi myaka ishize uko bigaragara abahanzi bahawe agaciro kurushaho. Ni ikiganiro twagiranye hari ku munsi wa mbere ku munsi w'itora kwa amakuru menshi cyane hari ama interview menshi cyane twabitse tuzakoresheje ariko buriya twebwe twaganiriye nawe byanze bikunze ibyo twaganiriye tuba tugomba kubigeza ku bagenerwa bikorwa. Wumva ko uyu musore nawe ukomoka hari muri Kina Music Alpha ya iwabo wa Neme Platini iwabo wa Kina Music iwabo wa Kremandese na Butera Knowless urumva ko nawe yishimiye ibimaze kugerwaho cyane ati muri ministeri y'urubyiruko bongiyemo igice cy'ubuhanzi bigaragara ko hari iterambere nyine biteze cyangwa se icyo biteze kuri urugana rw'imyidagaduro twabonye inyubako twabonye byinshi atungu dufite agaciro natwe tugomba kugaragaza ko agaciro tugakwiriye koko. Well, that's a good thing. Natumvise nyine ubwo nyine tika turebe ko bazabiharanira ese nyuma y'ibinji bazakora ibiki so tubona mu bikorwa byabo no kubivuga hanga mu kiganiro ubwo nyine isigaye no kubikorera mu bikorwa no kuzabimeza ubwo agasigaye no kubatega iminsi bakabivuga nanjye kubibishyuza ndu wa mbere tugomba kureba kubibibutsa ndu wa mbere mwarize cyangwa ntabwo ngibitagenda nimbibona nzabivuga ibyo musaza tugejejeho reka da na wabihungabanya ndeba reka utize nyina uri kubihungabanya reka twakire kandi muyoboka Alexi uyu nawe numwe mu bagabo bimu guke kuri uyu muziki nyarwanda nawe kuri ingingo yakamaro campaign dusigiye cyane cyane ko bavuga ko nyine abahanzi bagomba gushyigikira umusaza byanze bikunze ko yabahaye amahoro yabahaye umutekano n'iki bagomba kumushyigikira ngo bamenyereke ko ibyo bintu babyakire neza ikindi yavuze ko byari byiza ko bakongerera ku bari kwakora connection zibafasha gukora n'ibindi bikorwa bitandukanye bajyamo mu buzima bwabo bwa buri munsi cyangwa se bizakurikiraho nyuma y'izi campaign se bakuye connection koko cyangwa se baragiye baririmba gusa bira genda ikindi avuga ko bagize amahirwe kongera gutaramira abandi bantu batarabanya birori nuvuganya politiki babonye urwego rw'umuziki nyarwanda ugezeho n'ibindi nk'ibyo ngiye byavuga ati ni andi mahirwe babonye kwerekana urwego rw'umuziki nyarwanda maze kugeraho muri rusange.